Nyemerera twigane. Imana yadutumyeho abantu bayo, ibyo mwabakoreye murabizi. Avugaga abarimu, turi ku ishuri, amasomo meza. Mu ishuri tugirana inama, turibukiranya, tubwirizanya ibyo twabuzanye ibibi, kandi twirinda kuvuga ibyo tudakora. Ikaze mu ishuri rya none. Mu ishuri rya none, nyemera twigane, ubundi twibukiranye kubana neza, by'umwihariko kubana neza abaturanyi bacu. Turasoza nkwibutsa ko kwihangana bitera kunesha. Nyemerera twigane, unkundire tugendane. Umuturanyi wawe wa mbere n'abo mubana mu rugo rwawe cyangwa abo mu rugo iwanyu. Umuturanyi wa kabiri n'abo muturanye inzu ku yindi. Umuturanyi wawe wa gatatu ni abo muhorana, mwaba mukorana, mwigana cyangwa mufite ibindi bibahuza. Umuturanyi wa kane ni abenegihugu bose muri rusange, ugakomeza ukaguka ukagera ku isi yose. Aba bose ni abaturanyi bawe, kandi iteka uba usaba kubabanira neza, ukabaha ukuri kwabo. By'umwihariko reka twitse ku baturanyi bacu ba hafi. Abo ni bamwe tubana nabo, abandi ni bamwe duturanye nabo mu buryo bw'imiturire, abandi ni bamwe twirirwana mu mirimo ya buri munsi cyangwa mu mashuri. Byose tugiye kugarukaho, ubyumve muri ibi bice tugarutseho. Nyemerera dukomeze twigane. Simvuga ibyo mvuga nivanga, nshaka kuvangura ibyo ntavanze. Turi mu ishuri, ishuri ryampaye inganzo, inganzo imishuri. Umuturanyi wawe utegetswe kumubanira neza, kubera ko ntuzigere wibeshya ko wagira amahoro, ntuzigere wibeshya ko wagira umutekano usesuye igihe utabanira umuturanyi wawe neza. Tekereza neza, wibaza uti: "Ese ni gute ntabangamira umuturanyi wanjye?" Maze iteka ukaba muri ba bandi babana n'abaturanyi babo mu mahoro. Umunyarwanda we yabimenye kera, maze abyita ubutwari, kuko uguhiga ubutwari mutabarana. Ntiyarekeye aho, ahubwo yanibukije ko umuturanyi mubi arutwa no guturana n'ikigunda. Ese byakumarira iki kuba ku muturanyi wawe havuga induru, maze iwawe hakavuga impundu? Abaturanyi, nimumenye uburyo muturana. Abantu, nimumenye uburyo mubana. Abantu, nimumenye uburenganzira bwa buri umwe. Abantu ubwanyu mufite byinshi bibatera. Ngaho ibyorezo bya hato na hato, ngaho ingaruka z'intambara ziba mu isi ndetse n'ibindi. Ese kuki namwe ubwanyu mwakitera? Simvuga ibyo mvuga nivanga, nshaka kuvangura ibyo ntavanze. Turi mu ishuri, ishuri ryampaye inganzo, inganzo imishuri. Yewe muntu w'umuturanyi wawe akubanira nabi, wowe ntuzamwiture inabi. Ineza ngo yiturwe ineza, ariko inabi ntiyiturwe inabi. Iyo nabi y'umuturanyi wawe uzayitura ineza, kugeza ubwo wari umwanzi wawe aza akaba inshuti magara. Ni kenshi twumva abantu baturanye batukana, abantu bahimbirana ibinyoma, abantu bimana, abantu bafitanye amakimbirane ndetse n'ibindi. Ibi byose si ngombwa habe na gato, nta n'icyo byabamarira uretse kuboreka. Umuturanyi wawe niba agututse, wimutuka, ahubwo we mubwire neza. Niba kwimye, wowe nugira icyo ubona ntuzamwime, uzamuhe. Nagenda kuvuga agusebya hirya no hino, wowe ntuzabikore, ahubwo uzarusheho kumwegera. Nakuyoboraho amazi, ntuzamutuke ngo ubikore nkawe, ahubwo uzayobereze ahakwiye, umurinde agiwe, ndetse n'ibindi muzi biteranya abaturanyi urajya ubyirinda. Hanyuma kandi mu buzima bwawe urajya uzirikana ko kwihangana bitera kunesha. Ni kenshi wagiye wumva ngo kwihangana bitera kunesha, ni kenshi wagiye wumva ngo hahirwa abihangana. Kwihangana ntibigenda byonyine, ahubwo bigendana no kwihanganirana, kugirirana impuhwe, guhana amahoro. Ibi byose bisaba kwihangana. Abantu si shyashya, abantu si abere. Ntabwo mwabana mu buryo bwiza gusa. Hari abazaza bakubanira nabi, hari abaza mu buzima bwawe bakaguhemukira, hari abahora bagufitiye imigambi mibi. Ibyo byose ujye ubirenga, ntukagire nkabo. Ibyo nubyimika muri wowe ubwawe, ukihangana, nawe uzaba mu banesha, uzaba mu bahirwa. Ujye wihangana mu byo uhura nabyo, kuko kwihangana nabyo ni umuco mwiza. Urajye wihangana, urajye wihangana, urajye wihangana, kandi ujye wihangana, ujye wihanganira abantu. Ntacyo wageraho utihanganye. Byose ubona ukabona ari byiza, ujye uzirikana ko bigerwaho kubera kwihangana. Ibintu byiza byose bisaba igihe, kandi kugira ngo ugere kuri ibyo byiza, kugira ngo ugere ku ntsinzi, bisaba kwihangana. Ni kenshi uzumva ngo isi si ijuru. Nibyo koko, isi si ijuru. Uzahura n'ibicantege byinshi mu isi, uzahura. n'abagizi ba nabi mu isi. Abantu bazakuvuga nabi, abandi bakuvuge neza. Uzakora ibyo ugomba gukora, bamwe bagushime naho abandi bakugaye. Muri make, ntuteze kunyura rubanda. Wowe rero fata isomo ryo kwihangana, kandi n'abo bandi ubihanganire. Kwihangana ni isomo rikomeye mu buzima bwa muntu. Ubuzima bwa muntu bubarwa mu gihe akiriho, kandi kubaho ni ukubana. Kubana rero bisaba kwihanganirana. Urajya wihangana, urajya urangwa no kwihangana, muvandimwe. Yego, uri umuvandimwe kubera ko twembi kubaho kwacu byaciye ku bandi, yewe twembi tuva amaraso. Si ibyo gusa kandi, kuko umunsi umwe ubu buzima tuzabuvamo. Ese ubwo urumva ntakwiye kukwita umuvandimwe, maze ubundi twese tukarangwa no kwihangana ndetse no kwihanganirana? Ese ibi ntibihagije? Ngaho kuzuzanya n'abandi, kuko nta wigira. Ibi bizagusaba kwimika urukundo, ubumwe muri wowe, kandi isi si ijuru, byibuke. Ibi uzabifashwamo no kwihangana ndetse no kwihanganirana. Mu ishuri tugirana inama, turibukiranya, tubwirizanya ibyiza, tukabuzanya ibibi, kandi twirinda kuvuga ibyo tudakora.